yahise akira ndetse n'umudamu wahita abyara uko nawe byari byaranze. Nanjye ubwo ku cyumweru nimugoroba niho nafashwe. Ubuzima ku isi ni gatebe gatoki, ndabasuje kandi mbifurije ibihe byiza. Turi mu ntangiriro za weekend, nababwiye ko nzajya mbagezaho dushya dutandukanye. Ubu noneho ni ku mugabo waguze inkoko ayiguriye umuturanyi ntiyabyakira, ahita amubwira ko natayigarura, ahita amubwira ko agomba kuyigarura. Umuturanyi abyanze, none ubu ngubu inkoko hashize iminsi mike inkoko iza gutera amagi. Uwo waguze inkoko yariye, inkoko itangira kumuvugira mu nda. Mukoreshe yanditse na subscribe, agatebe ko mugashyiraho ngaho, aje mbahe ukuri mbatere story. Nge nitwa Akimana Ernest. Hari kuwa gatandatu nk'ibisanzwe, ku cyumweru haragera, uyu mugabo witwa Noheli utuye mu murenge wa Gikunda Mvura mu karere ka Rusizi, yaramaze iminsi aguriye inkoko witwa Sylvain, umuturanyi we. Amaze kuyimugurira rero Sylvain ariko akaba barayiguze atabishaka. Sylvain aramubwira ati nyamara iyo nkoko yanyu uzayigarura, ndati ko nakwishyuye, ikibazo kiri hehe? Ubwo inkoko byaje gushira igihe, inkoko igeraho iratera. Umugabo ati nkarya amagi y'inkoko, arayarya. Avuga ko yariye kuwa gatandatu, ku cyumweru atangira kumva mu nda hari kumurya. Abandi bati n'inkoko turi kumva iteterezamo, n'inkoko iri mu nda, nkuko Noheli bisobanura. Ikindi kandi mutakwibagirwa nuko Noheli yari afite umugore ukuriwe, umugore nawe ngo kubyara byari byanze. Mwumva ko Noheli byagenze. Watangira utwibwira, ukatubwira umudugudu wawe, akagari kawe, aho utuye muri rusange. Nitwa Ndikubwabo Noheli, iyo mudugudu wa Nyaburanga, akagari ni Akanyamigina, umurenge ni Gikunda Mvura. Ikibazo ugerutse kubaho giteye gite, cyatangiye gute, kimeze gite? Ikibazo mperuka kugira guhera ku cyumweru, ikibazo cy'amarozi. Nayo naguze inkoko nyiguriye umusaza bita Sylvain, hamwe n'umugore bita Francine. Iyo nkoko nyigura 9,000, yari amfite 4,500, mwongera 5,000. Inkoko nyitwara mu bwo buryo, naho bwati mbona amafaranga ngomba gukongera ko mfite ibindi 4,500. Inkoko ndayitwara, maze kuyitwara arahaza nimugoroba, araza ahita arambwira ati ngewe ndakabura umwana wanjye mpetse mutoya, iyo nkoko ntabwo nakongera kukubaza amafaranga, ahubwo tuzayizana, nta kintu nongera kukubaza. Icyambere cyo inkoko yanjye ugomba kuzajya uhita kuzayima. Ubwo ngubwo birangira ko nguko nyine, ubwo tubirangiza uko aragenda, ashira igihe. N'umugore nawe yaragwaye, iyo nkoko itera amagi. Umugore wande? Umugore wa Siri, umugore wanjye niwe wari urwaye. Noneho ubwo ashize igihe umugore ajya kwa muganga, avayo nta n'ikibazo afite. Bigeze kwa gatandatu ajya kwa muganga i Nyakabuye, kwa muganga nabo baramufata. Birangira nanjye ubwo ku cyumweru nimugoroba niho nafashwe, mvuye kwahirira inka ntihara ku muhanda. Wafashwe gute, wumvaga umeze gute? Uko nafashwe, nari ndi kumwe n'umusaza bita Munyakazi uba kwa Muyoma. Ubwo turi kumwe tuvuye gutema igitoki, angurira icupa ry'inzoga rimwe ari ku muhanda ku mugabo bita Alphonse. Ubwo ndagenda njya mu rugo, nkimara kwinjira mu nzu mpita nikubita hasi, ngo mpita ndaba ko nguko sinongeye kuvuga, kuko bankuye banyana kwa muganga. Wajya kwa muganga hehe? Ni ku kigo cya nderabuzima cy'Inyabitimba. None urabihuza gute kuba iyo nkoko yariye uwo mugabo, ariko wenda urabihuza gute? Uravuga ko impamvu yabariye? Impamvu numva ngiye kuri njye ko ari byo, kuko kwa muganga nahageze, nubwo sinabashaka kuvuga ngo abo twari turi kumwe nubwo bagiye bambwira uko byagiye bigenda. Kubwo byatangiye ndi kwa muganga, banye kwa muganga baramvura, babura indwara. Binagerekaho ubwo umunyamasengesho nawe arahaza nyine arasenga, nibwo ibyo nkoko byatangiye kubigira ute kuvuga. Urwaye wenda bakubwiye ko wavugaga ngo iki? Ndwaye, ubwo baje muganga yaraje aransuzuma buri ndwara, bashyiramo n'amaserumu buri ndwara, bavuga ati ibintu ni amarozi. Bazana umunyamasengesho aransengera, aribwo nyine ubwo abangwaje nibwo atavangu natangiye kuvuga iby'inkoko. Wavugaga ngo iki? Ngo navugaga Sylvain, muka Sylvain nyine kaje kunyica na Sylvain, bafite imipanga, maye baje kunyica bagushaka inkoko yabo. Urashingira kuki uvuga ko Sylvain wenda amarozi ye yaba ariyo wenda yaguteye, urabishingira kuki?
icyo nshingiye ni uko nyine nk'uko nayijyanye biri mu rubanza kuko we yashakaga amafaranga yose agomba kuyamuheza icyarimwe kandi yari afite ideni, ubwo nayo akayatwara 9,500 kandi we ubwo yose yari ashaka yatwara nongewe 4,500 byanjye bihombe. Urubanza rurangiye yakubwiye ngo iki? Ubwo rubanza nk'uko rurangiye yarambwiye ati nyingumane inkoko tariko ngako agira ngo azayibure yabura umwana we wahetse mu mugongo nuko yambwiye gusa. Ukaba ukeka ko yaba ari we wabiteye? None mu mudugudu cyangwa wenda mu kagari wenda bisanzwe bivuga ko wenda byaba bimeze bite ku ruhande rwa Sylvie? Ubwo umudugudu yabizwi neza Sylvie Karogo. Urasaba iki kuri ubu ngubu wagarutse mu buzima? Niki kintu usaba? Kuri ngewe uko ubwo n'umugore nawe byose bigira n'ikibazo kirekire, ubwo n'inkoko iraboneka biza ko nayo magi uko n'umugore nawe niyo wari wayariye yayimaze gutera 2 biza kuzaho bigaruka n'inyuma ayo magi nayo atangira kwivuga. Ayo magi nibwo yabonetse n'umugore nawe nibwo yabonye kubyara imibirizi nawe byari byambye. Bishatse gusobanura ko ukimara gutanga inkoko ari bwo wakize? Iyo nkoko ikimara kuboneka nayo magi amaze kuboneka n'umugore nawe nese abyara nanjye mbitandakira. No kuvuga ngo icyatinzaga umugore kubyara nuko yari yariye ayo magi iyo nkoko? Yego. Watwibutsa amazina? Nitwa Ndikubwabo Noheli. Nageze kwa muganga kubyara biraruha, nanjye babimbwiye uko nguko ko ntari sinari nzi nuko byagenze, nawe ndi kwa muganga gusa byari biruhanye. Nyuma ya Noheli rero twaganirije abaturanyi, hari umwe wavuze ati bafashe inkoko bayisubiza kwa Sylvie hari ibyo yakoze cyangwa ubunararibonye bwe cyangwa ubuhanga bwe. Inkoko isubiye mu rugo, hari umugore wa Noheli arabyara ndetse na Noheli arakira, ntiyongera kuribwa, inkoko ntiyongera kuvugira mu nda, birangira bityo. Igituma iyo nkoko ikimara kuba yateje ibibazo kandi bikaba bigaragara ko uwo bita Noheli ari cyazira, twasabye ko iyo nkoko umuyobozi w'umudugudu yaraje ayijyana, abwira umugabo w'umurozi tinayijyane iwiwe, bagenda bamushoreye. Bagezeyo ashaka kuyinyuza hejuru mu idirishya, bamubwira ko ibyo bintu bidashoboka kugira ngo isimbuke ngigwe ku gitanda cyaho arara. Bimaze kuba agezeho bamubujije ashaka kuyinyuza mu gitobore cyari kiri munsi y'inzu, naho baramubwira ati yinyuze mu muryango, ayinyuriza aho muri saro kugira ngo ijye mu nzu. Nuko ikibazo cyarangiye. Umusore ukuntu cyatangiye, hari ahantu nari naguze igitoke cy'imineke, noneho mbona ntari ushobora kukimanura hejuru y'inzu y'umuntu cyandayeho ku nzu ku kiraro cy'ingurube. Noneho ubwo ndamwiyambaza aza kukimfasha turakimanura, noneho aranakinterurira, n'ubu kiracyari hano mu nzu, ntabwo cyagiye ipfumuhira, kiri hano ku muhanda. Ubwo noneho ndavuga ati ntabwo umuntu yakorera ubusa, reka mugurira agacupa k'inzoga. Ndakagura, amacupa 2 y'inzoga ndayamuha, turanasangira twese n'abana bato bari bahari. Ubwo noneho nza kumanuka njya mu by'amatungo, bari butangiye gusa n'ubwira mukanya ngiye kuko nge ntuye hano hepfo. Ubwo mukanya nkajya numva bavuga ngo Noheli arapfuye. Devo nanjye ndavuga tese ko none twari turi kumwe, Noheli yabapfuye gute? Mpita nzamukana mu ikahwa, mpingukana usanga umuntu aryamye yarambaraye yarutse yagira gute. Ubwo noneho abantu batangira kuvuga ngo ni side ngo yanywere ngo mu kabari. Ndavuga ati ko side se yanywera mu kabari, yanyoye wenyine ko twese twasangiye. Ubwo bajya ku mutoje hariya kwa Floriane basaba amata baraza baramuha biranga, bahita bamujyana kwa muganga. Mu bivugwa rero ikibazo cyari ikihe, byari bimeze bite? Bwarakeye ejo bundi kumanywa twumva ko yatangiye kuvugishwa ku kibazo cy'inkoko yari yaguze kwa Sylvie. Yari yaguze kwa Sylvie iri aha ngaha. Ati birasaba ko iyo nkoko igomba gusubira kwa Sylvie, noneho uwo muntu agakira. Abayobozi b'imidugudu baraza, bahageze dushaka ukuntu iyo nkoko ifatwa isubira kwa Sylvie. Uwo Sylvie ni muntu ki? Uwo Sylvie bivuga ko akora iki? Kugira ndumva inkoko kimwe
kuyijyana ni ikindi nyine akora iki kugira ngo umuntu akire ari uko iyo nkoko igomba kugaruka? ese ko bavuga ko ari umurozi wenda niho byaturutse kenese ko abantu bahize banakira kuvuga inkoko yagenda. Ikosa ry'uwo mugabo ryari rihe rero kuri Sylvie? ikosa afite urumva kugira Sylvie muhanisha yari yayigurishije hano, maze kuyigurisha arihindukira wenda bayishyiramo ibyo bintu byabo batunze, dore ko benshi ari n'abunikiye ntawamenya, ahubwo ndagira ngo namwe muzadukurikiranire ibibazo biri mu midugudu ahantu runduka cyangwa se mu tugari, muturebere ibibazo bihari, kuko hari abantu bagiye kuzarengana ku buryo natwe tutaramenya. Sylvie afite ibirozi niko bivugwa, bimeze bite? Bimaze iminsi bivugwa, bisaba ko bagomba gushaka ukuntu bamubwira akabijugunya akareka abaturage. Ni ibintu bitari bisanzwe biba hano mu Rwanda, benshi babyumvaga nk'umugani mu bice bitandukanye bya Afurika y'Iburengerazuba ndetse no mu bindi bice bimenyerewemo abantu bafite ubuhanga buhanitse, ariko ahantu nk'igikunda mvura nitwibagirwa ko harahitwaga i Busozo ntabwo byakundaga kugaragara. Abaturanyi bavuga ko bitari bisanzwe, gusa babyakiriye nk'ibintu nyine batari basanzwe babona, bumiwe. Udushya turacyahari ngomba kubagezaho, kandi icyo mbasaba nimwe nkorera, dukora kubera mwe, share na subscribe cyangwa gusangiza abantu ibiganiro, ndetse ikindi ugakanana hariya hari umutuku handitse subscribe, uhita ubona akazogera ukagakandaho, wamara ugakandaho kabuteye inkunga, udushya tukakugeraho amakuru meza no mu minsi izaza. Muri Nyakanga nzajya mubona ibiganiro byibanda ku muryango, ni gute umuryango wawubaka n'inzobere nyinshi zitandukanye. Nge nitwa Akimana Ernest, ndabashimiye, mukomeze kugira ibihe byiza. Weekend yo yatangiye, abaryoshya muryoshya, ababaye mwihangane, kugira ko risika gupfa komere. Abishimye byibura, nimba wishimye cyane, gerageza ushake nk'abantu nk'umuntu umwe nawe yishimye ku bwawe. Nakoze, ndabashimiye.